Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kutwereka ko mubana natwe muri gahunda n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho gatano ku kandi. Ndizera ntashidikanya ko mwese mumeze neza kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu ndetse no muri aya masaha. Ku bantu mwese mutwumvira hanze y'imbibi z'u Rwanda, abantu mutwumvira muri Karayibe na Pasifika, abari kutwumvira mu burasirazuba bw'isi agatuga abantu muri aho ngaho di, abantu muri aho mu gihugu cya Israel ndabasuhuje cyane muri za Palestina na za Gaza aho ngaho. Ubwo nizere ko agahenge rwose kabonetse kandi nizere ko muzakomeza kubana nk'abavandimwe. Ubwo abantu muri kudukurikira muri Pakistan, abantu muri mu Buhinde, muri Leta Zunze za Amerika n'ahandi hose, mbagenda mbibona rwose ko mubana natwe muri gahunda n'ibiganiro bitandukanye. Ariyo mpamvu rero natwe tuba turahangaha kugira ngo tubane namwe cyangwa se tubasusurutse ibiganiro tubagezaho rwose ba ari ibiganiro birimo ubutumwa bufatika kandi ibiganiro nkeka ko byakubaka burumwe bitewe n'uburyo abyumva cyangwa se n'uburyo aba yabikurikiranye cyane ku gitekerezo cyawe rwose. Nawe tuba tugikeneye kiba ingenzi wajyaho rwose munsi handitse comment, asigaye ukatwandikira igitekerezo cyawe, icyifuzo wifuza, ikibazo ufite, tukazabigarukaho mu biganiro bindi byacu bitaha. Niyo mpamvu tutiharira ijambo. Rero murasuzwa nanjye Anastase Tushimine njye bayikaze muri iki kiganiro uyu munsi. Wa none tugiye kuba turebera kuki tugiye kuba turebera hamwe amakuru menshi atandukanye y'imikino abagiye avugwa hirya no hino mu Rwanda, cyane cyane muri iyama ekipe yanyu mukunda akandi mwihebeye. Ndayihera mu ikipe ya Rayon Sport, mu ikipe ya Rayon Sport inkubiri ndetse n'inkundura yo kugira ngo uyu musore Luvumbu nzinga eritse umukongomani mpuzamahanga atabacika irakomeje cyane. Mbibutse ko uyu ari umwe mu bakinnyi bakomeye ikipe ya Rayon Sport isa naho igenderaho cyangwa se icungiraho muri iyi minsi cyangwa se no muri umwaka w'imikino muri ameza ngahe abiri amaranye nayo. Abareye bavuga bati nta mpamvu yo kugira ngo Luvumbu aducike, ariko ibi bibaye mu gihe n'ubundi shampiyona y'u Rwanda ibura iminsi mike cyane kugira ngo ibe yagera ku musozo. Ariyo mpamvu ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport bukomeje gukotana ndetse no kurwana intambara ku rwego rwo hejuru kugira ngo uyu musore RTL Luvumbu nzinga ata abacika. Twagiye tubona urwego rw'imikinire rwa RTL Luvumbu numwe mu bagabo bazi gufata ibyemezo rwose mu kibuga, akaba numwe mu bagabo bafite ubuhanga cyane kuko karakaguruke k'ibumoso navuga ko karimo igipimo cyo ku rwego rwo hejuru. Ibyo bibaza abazamu bagiye bahura n'uyu mugabo RTL Luvumbu nzinga. Ariyo mpamvu rero ikipe ya Rayon Sport bavuga bati turamutse dutakaje Luvumbu cyaba ari igihombo gikomeye cyane, cyaba ari n'ikibazo gikomeye cyane kuko byazatugora kongera kubona umukinnyi nka Luvumbu. Bati dufite amahirwe yose ashoboka hakiri kare yo kuba twaganiriza Luvumbu mbere yuko aducika. Twarabibonye amakipe menshi akomeje kugenda mwifuza, cyane ikipe ya AS do Kigali ikomeje kumugera amajanja rwose, ikomeje kumugera amajanja. Bavuga bati Luvumbu twamutwara memo nahoze mbona na ikipe ya Gasugi United yinjiye muri itiriyo cyangwa sinjiye muri urugamba rwo kuba ayashaka umusore RTL Luvumbu nzinga, ariko nanjye ari nge rwose ndamutse mfite ekipe ntabwo byambuza kugura umusore RTL Luvumbu nzinga. Umwe mu bagabo bagaragaje ko ari abahanga kandi bafite ubunararibonye budasanzwe. Nkuko nari mbikomojeho rero mu gihe habura iminsi mike cyane ngo iki championnat cy'icyiciro cya mbere mu Rwanda cyangwa se mu mwaka w'imikino wa 2020 usozwe, amakuru ku bakinnyi bwose bagenda bahinduranya amakipe yatangiye kugenda atutumba, aho Gasugi United yamaze kwibikaho uwa mbere, Rayon Sport nayo yamaze kwibikaho uwa mbere, murabyibuka Babu wa Samson yamaze kuba imwibika. Amakuru mfite nayo ko Babu wa Samson yasinye rwose amasezerano y'imyaka ibiri ashobora kurangira kandi akaba yakongererwa undi mwaka umwe. Ariko abantu icyo mwamenye nuko burugiye shampiyona rwose yirangiye byanze bikunze, bamwe mu bakinnyi baba bagomba guhindura amakipe bitewe n'amakipe bifuza ndetse n'urufaranga babahaye nayo kandi aba bifuza bitewe n'amarangamutima yabo. Ariko iyo bigeze muri iki gihe rwose amakuru y'abakinnyi kwigura n'igurisha bahinduranya amakipe abari menshi, rero niyo mpamvu tugiye kugarukaho aba bakinnyi batandukanye muri iyi nkuru yacu twabateguriye. Aho rwose kwikubitiro ikipe ya Gasogi United niyo yabimburiye andi, aho mumera rw'ukwezi gushize kwa Gicurasi rwose yasinyishije umunyakamerun Armel Gisire Dimoye uyu wakinaga ikipe ya Kiyovu Sport rwose igira icya imwibikaho. Baravuga bati reka twembwe tube twibitse uyu musore hakiri kare, murabizi umunyarwanda n'uwavuze ngo utinda mu nyamagatahana magufwa. Gasogi United batiyo twebwe kugira ngo dutahane amagufwa, ubwo reka twitahanire
twitanira maroti yakiri kare bahita bigurira Armel Gislegimoye umugabo wakinaga ikipe ya Kiyovu Sport hanyuma mu ikipe ya APRFC rekunze gukorana ibintu byaye bucece kugeza ubu haravugwa amazina abiri aho rwose aho umwe muri bashobora kwerekereza muri ekipe y'ingabo z'igihugu gusimbura byiringiro rage ugiye kwerekereza ku mugabane w'uburayi mu kiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubusuwisi chuti Dominique Savio wa ekipe ya Port Reserve numwe mu basore umutoza wa APRFC Adil Elad Mohamed yabwiye ubuyobozi bw'ikipe ko yifuza ako yaza kuziba icyuho cya byiringiro rage hanyuma undi mukinnyi uri kuvugwa cyane ni Mugisha Gilbert aka Barafinda erukomereza amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport kuko nawe akaba akina asatira nyuze ku mpande rero ikaba ari inshuro ya gatatu ikipe ya APRFC yifuje Mugisha Gilbert Barafinda kuko bwa mbere yigeze kugera gukira mwifuza biranga bwa kabiri ramwifuza nabwo biranga rwose ariko hari navuga ko ibintu bisa naho bigeze ku ntaho ikipe ya APRFC bipfa bidapfusha ishobora kuza kwibikaho Mugisha Gilbert Barafinda nkuko rwose narimaze kugenda ambibabwira numwe mu bakinnyi babahanga ariko nanone ikipe ya Rayon Sport ya muryamye yavuze bati ntabwo twarekura Mugisha Gilbert Barafinda kuko amakuru agera ku kinyamakuru isimbe rwose cyamenye na yuko rutayizamu usatira nyuze ku ruhando mutoza wa APRFC Adil Mohamed yasabye ko bamumuzanira kaza gusimbura byirengero waga wamaze gusenyira ikipe yo mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubusuwisi sikunchuro ya mbere rero ikipe y'ingabo z'igihugu yifuje umukinnyi kuko ni kunchuro ya gatatu mbere yuko umwaka w'imikino ya 2019-2020 utangira ikipe yaramwifuje ndetse banagirana n'ibiganiro gusabiza kurangira yongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport nyuma za kubwira ikinyamakuru simbi ko byatewe nuko ngo ikipe yamuhaga ibyo yifuzaga ahitamo itamuhaga ibyo yifuzaga ahitamo gukomereza amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport rero ati burya bwose akazi n'akazi wo ni Mugisha Gilbert Barafinda ati byaravuzwe kandi nibyo pe ati ikipe ya APRFC twaravuganye ariko ni nako Rayon Sport ne twavuganaga byarangiye nongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport kuko nubundi umwaka wari wabanje nari narigaragajemo kandi ngira ibihe byiza mu ikipe ya Rayon Sport ati kindi nanone rwose byatewe n'uko ikipe yampaga ibyo yifuza ndetse n'umutoza akamwereka ko nawe amufitiye icyizere niyo mpamvu rwose byarangiye yongeye gusinya amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport atari ko Rayon Sport twaravuganye rwose imbyo nifuzaga kandi bampana icyizere ati kandi ufite icyizere waraganire n'umutoza akakwereka ko gukeneye nta cyari kumbuza gusinyira ikipe ya Rayon Sport ati gusa APR na Rayon Sport na amakipe meza rwose meza buri mukinnyi aba yifuza kwerekezamo mu mpeshe ariko uyu mwaka ushize nanone ikipe nabwo yongeye kumwifuza ariko nabwo biranga kuko yaragifite amasezerano y'umwaka umwe mu ikipe ya Rayon Sport ahitamo rero guhita asoza amasezerano ye uwo nta wundi rero ni Mugisha Gilbert Barafinda ukomeje kwifuzwa cyane n'ikipe ya APRFC gusa mbona ikipe ya Rayon Sport ikomeje kwihanangiriza ekipe ya APRFC rwose bati ibyo bintu ntabwo bishoboka ntabwo bibaho ntabwo Mugisha Gilbert ashobora kuba yagenda numwe mu bakinnyi dufite babahanga nubwo Barafinda atahiriwe n'umwaka w'imikino rwose uyu mwaka turi gusoza mu ikipe ya Sport bitewe n'ibibazo by'imvune bya hato na hatoya ariko kubwanjye mbona ko ikipe ya Rayon Sport iramutse mutakaje yaba ari skandari ndetse na yerereye ku rwego rwo hejuru yo kuba batakaza umukinnyi nk'uyu nguye Barafinda akaba yajya mu ikipe ya APR kuko byaba ari nk'agasuzuguro ubundi impamvu mvuga ko byaba ari nk'agasuzuguro mu byibuke manzi tseri yaragiye Self yaragiye Jabel yaragiye aba bose na bakinnyi b'abahanga bakinaga ikipe ya Rayon Sport banegeje mu makuru hashoboka mu marushanwa nyafurika muri Confederation Cup murabyibuka aba bagabo bombi mbabwiye bageje Rayon Sport muri kimwe cya kane kirangiza basezererwa na ikipe ya nyimba yo mu gihugu cya Nigeria ndino kuvuga ngo ikipe ya Paris gutwara Barafinda sinzi neza ko abareyo baza kubyumva cyangwa ubuyobozi bwa Rayon Sport bwaza kubyihanganira yaba ari indi skandari ikomeye gusa nubwo ikipe ya Rayon Sport mu bihe bibi bivugamo ikibazo cy'amikoro ariko biragoye ko rwose yakwegera umukinnyi ngo abe yayihakanira bitewe rwose n'uburyo ari ikipe ikunzwe na benshi kandi y'ubukombe umukinnyi rwose uyikinnye bituma agaragara neza cyane akaba ari imwe mu mpamvu yatuma ekipe ya Rayon Sport itari kuri umukinnyi bityo kubw'izo mpamvu
ikipe ya Sport iri mu biganiro rwose kabuhariwe na myugariro Emery Bayisenge na Hakizimana Muhajiri uba warayikiniye muri uyu mwaka ariko ikabura amafaranga bumvikanye gusaba basore ba AS Kigali bakinira rwose ikipe y'abanyamugihe ngira cyabakeneye cyane yaberetse kwishaka rwose kubongera amasezerano ndetse amakuru kanavuga ko rwose kuba ikipe itazasohoka mu mikino nyafurika byagorana kuba bayerekezamo ariko undi mukinnyi we yifuza n'ubundi n'imyugariro wa APRFC niyo mugabo Claude utarabonye umwanya uhagije wo gukina akaba ashaka kujyaho rwose yabona umwanya uhagije undi ni rutayizamu wa Kiyovu Sport Babo Samson bivuga ko rwose yagiranye ibiganiro n'ikipe ariko abasaba ko bareka shampiyona ikabanza ikarangira uyu mugabo byanavuzwe ko yasinye imbanziriza amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport ariko ku makuru njyewe Anastase mfite nicaye ahangaha kama kawaida nubwo ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport butaba bwifuza kubitangaza ngo bubishyire ahagaragara na yuko Babua Samson International Uganda uyu mugabo amaze kubasinya amasezerano y'imyaka ibiri mu ikipe ya Rayon Sport amasezerano y'imyaka ibiri mu ikipe ya Rayon Sport bivuga ko yamaze kuba yasinya ariko icyo ntabwo cyaba ari gitangaza cyane kuba Rayon Sport yatwara umukinnyi mwiza nk'uko na Sadate yigeze kubajyanda bigarukaho ati umukinnyi mwiza n'ubundi ajya mu ikipe nziza ajya mu ikipe nzima ariyo ya Rayon Sport niyo mpamvu Emery Bayisenge Hakizimana Muhajiri niyo mugabo Claude aba bagabo uko mbavuze ndabasubiramo Emery Bayisenge Hakizimana Muhajiri niyo mugabo Claude aba bagabo cyangwa se aba basore bombi barifuzwa bikomeye n'ikipe ya Rayon Sport barifuza bikomeye n'ikipe ya Rayon Sport kuko Rayon Sport bavuga bati umwaka utatu ugomba kuzagaruka turi Rayon Sport iryana mu mpamvu dushaka abakinnyi b'abataramu bazi gukora feri bazi gukora ikinyuranyo ariko tutibagiwe ko rwose umusore Eritier Luvumbu nzinga atagomba kuba yaducika cyo kimwe n'abandi dufitiye rwose birarane tukabishyura bati ni umugisha Gilbert aka Barafinda na Manase Mutatu na Javitari warega bivuga ko rwose ashobora kongererwa amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport aba ni bamwe mu bagabo Rayon Sport yifuza kuba yasigarana ahasigaye imituti kamanuka mu kibuga Rayon Sport abantu bakagera gute abantu bakaza abakayibona kuko navuga ko Rayon Sport iri ku rwego ruhambaye rwo kwifuza umukinnyi uwariwe wese ku rwego rwo kwifuza umukinnyi uwariwe wese waza kuba rwose yafatanya no kugira ngo bayubake ibe ya Rayon Sport ikomeye ibe ya ekipe ya kamaramaza ibe ya ekipe y'ubukombe uyu munsi wa none abariwe ntabwo bishimye kuba batazaserukira u Rwanda ariko nanone barashaka kumwaka utaha bakomeza gukorogoshora ikipe ya PL itararenga n'umutaru ngigere kure mwaka ushize ikipe ya PL twarabibonye asezerewe yarasezerewe rugikubita hakiri kare cyane rwose ibintu birayicanga birayinanira niyo mpamvu abantu benshi bahise ngo ni mubere rugo ni ya ikipe ya Star Domicile ya ikipe yo mu rugo ibikombe izaza ibitware ariko nicaha rwose ndabihamya ikipe ya PL bisa n'ibigoranye kwizagira kure igifite system yo kuvuga ngo irakinisha akanyarwanda aci ya mungu nibishoboka ko ikipe ya PL ariko ndeka kubitinda wenda izabikora gusa bisa nibigoranye cyane ariko ku ikipe ya Rayon Sport bipfa bidapfusha Emery Bayisenge Hakizimana Muhajiri ndetse na niyo mugabo Claude udasize mwenyewe mu gishaje Ribere Barafinda rwose na rutayizamu macacari kabuhariwe Luvumbu Eritier Nzinga aba bagabo bombi aba basore batanu gose ndere no mu bindi biganiro byacu bitatu zabigarukaho abo nibo bakinnyi batanu ikipe ya Rayon Sport ishaka hasi hejuru bati umuterankunga yatanze urufito yacoyemo amafaranga menshi miliyoni 120 zo kugura abakinnyi batese turamutse tutabaguze cyangwa ngo twiyubake nka ekipe ya Rayon Sport twazasobanurira iki abakunzi ibacu mu mwaka utaha w'imikino ubwo rero ni intego ikomeye ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport bufite buvuga buti turamanura intwaro na katari intwaro